Nabasiga muze musohokane. Ngiye kubereka ahantu heza, ahantu mu mahumbezi, hari ahantu hari agashyamba ukuntu. Mana we, papa wanyu. Data wa twese, ni wowe uturengera. Nyine ababyeyi bacu ntabo, uri kubona twabaho? Oya, ibintu bisaba kwitonda ubwo, ariko nawe ujye ushyira ibintu mu gaciro. Uvuye kuvoma, nanjye dore ndangije gushaka udukwi. Reka duteke ibindi bijumba. Ndajya kubishaka hariya ruguru mu kabande. Nimva kubishaka, wihangane uburage icyo kijumba kimwe, ariko rwose naba ari abana rega baba bashonje. Nimba twagize Imana tukabona ibyo bijumba bitandatu, hari n'ababuraye. Nyine ibyo ngibyo, tujye guparanganya agatsima twirire. Yego rwose pe, ariko ujye wumva ko n'abandi bana baba bakwiye gufasha. Yes, nimba nakosheje mbabarira, nta kibi nakoze. Sawa, duhaguruke tujye. Dutahe, tujya guparanganya agatsima twirire. Ngaho ikorera, ntabwo biba byoroshye. Ngaho tugende. Ah, burya uri n'umusore. Karame. Umeze neza? Meze neza. Ahantu uri kuhabona ute? Sha, ndi kuhabona neza cyane. Si papa wanyu ko yahansohokanaga, namwe nabatembereje nyine, nimuharebe ukuntu hameze. Surprise. Merci. Surprise. Nagiye kubabwira ngo iki? Sha, sinabibwirwa n'iki? Ko yatsinzwe mu ishuri, si umuswa se? Nagiye kubabwira ngo iki? Sha, Sinagifoye. Urabizi rata mama. Karame. Ngo Nadia afite chéri. Yesu we, nibyo se? Niko yambwiye. Ngo afite chéri, none yanze kubikubwira. Akugira umunwa. Yesu we. Uwo munwa wawe ko nari nzabyivugira, ushinzwe kumvugira. Ubundi bagucomeka kuri télécommande ngo ujye uvugira abantu, wagiye ureka. Rata mami, nari nzi ko nzabikubwira. Ako si mwana wa, ko nzi ko nta kintu duhishanya na kimwe, kuki utabimbwiye mbere hose? Wabitewe n'iki kugira murumuna wawe ari we untangariza ayo makuru? Erega nyine bijya bibaho, ikosa ndaryemera, basi mbabarira. Ariko nawe ntabwo ambereye mwiza. Ndetse niba nari nyitesitinga ngo ndebe ko bizacamo neza, akaba bivuze, ubwo urumva atampemukiye? Sawa, ndakubabariye, nta kibazo. Ah, ratama urakoze. Sawa. Njye ndi kumva nshaka no kwitahira maze. Ushobora gutaha se? Yego. Kubera iki? Ntabwo ndi kumva ameze neza pe, murambabaje. Wababaye? Yego. Ese wihangane. Nakundi njye nabasezeraga ndigendeye pe, nimba mubimbwiye, nimba mbabwiye ikintu nkumva mushatse no kubinjiramo nabi, bye. Uradusize. Bye. Yesu we. Ntabwo mubwiye nabi. Sha, umubwiye nabi kuba wari warabimishe kubimbwira, ariko akaba we yaragize inuza yo kubimbwira, we akagutanga. Ndi kumva ko nta kibazo cyari kirimo. Rero ndi kumva weho umuhemukiye pe, kandi umubwiye nabi, ndabyumvishe. Umusabe imbabazi ko ndi Nese mama, Keri yashinzwe kuntangira amakuru? Oya. Ntabwo Keri yashinzwe kuntangira amakuru, ninjye ugomba kuyipangira, narangiza kuyapanga nkayivugira. Ntabwo Keri ibyo ngibyo bimureba. Nta kibazo, wowe uri mukuru. Ngaho basi, kuba wewe uri mukuru, musaba imbabazi, nawe azisubireho, ntazongere guhita yihutira kumbwira ikintu utakinyibwiriye. Kubera ko ukunda Keri yakundusha rero, niyo mpamvu uri kuvuga ngo ngewe musabe imbabazi. Oya, Ntabwo nazimusaba. Mwese ndabakunda. Nzimusabye yaba Ubu se nsuzuguye. Nabasohokanye ko navuze ngo reka nsohokane Keriya gusa, mwese nkabasohokana. Ubu uri kumva nkwanga, ariko ikintu ndi kukubwira cyo nicyo pe, wamusaba imbabazi nawe akisubiraho, ku buryo kuba utaha atazabyongera, nka mukuru we nyine. OK, reka nicishe bugufi, mwubahirize, musabe imbabazi. Ariko one day, undi munsi niyongera, tuzahangana. Reka njye kumureba musabe imbabazi. Nta kibazo. Abana badahuje basi ndumva ari ibibazo pe. None se abana ni gute umwe arambwira ngo ukunda uriya, kandi ngewe abana bose mba nabaringanyije ku kintu kimwe. Niba abana nababyeyi ngo ngiye kubasohokana bose nkabafata nkabasohokana nkabazana, ariko ntibabe banyubahira, ibyo biterwa n'iki? Umva ndwaye umutwe. Mwana we, ibintu bimaze kugorana, bose barinze bigendera nasamye. Ubu se narebaga aba mushiki wanjye wasanga ari akarara gatereye aho nta kintu kaba kakoze. Data wa twese ni wowe uturengera. Mana nyiribihe, Mana nyiribihe, ugize itangiriro ukora n'iherezo. Ariko si uyu muhungu gahinda ni kwica, ubu araza gihe kimwaka byarana. We nibwo uri kuza? Ndetse nasanze yabavomye benshi, ndetse narindi kuvoma mbere nata. Ewa aha birakaze. Oya nasanze abantu benshi mba ndetse. Nta nubwo se ubu wavunitse? Nakonyaguritse umubiri yose. Bayo wicaye turaruhuka, dore nanjye narindi gushaka udukwi. Nese mu nkono hari ikijumba cyasigayemo. Nyagasani, noneho se harimo kimwe, dore harimo bibiri. Ko harimo bitandatu se, nimba byose wabiriye uzi ko ndajya kimwe kikamana. Hariya hepfo haje twa twana twari hepfo twanyuze hano nyine nuko Ako nawe ujya ubeshe gake, inda yawe itigirayo na.